Turongeye turabasuje cyane inshuti bavandimwe bakunzi ba Nzuri Business Group Limited, reka twizere ko mukomeje kugubwa neza aho muherereye hirya no hino ku isi. Reka kandi tukwibutse gukanda subscribe wowe utarabikora kugira ngo ujye ubona imari zose, umenye amakuru ajyanye n'imitungo itimukanwa, umenye imari ziri ku isoko z'imitungo itimukanwa, mbese tugufashe kugera ku nzozi zawe. Nk'uko rero muri kubibona kuri screen zanyu, ari inzu nziza cyane muri kubona, ni inzu ya etaje nziza ikiri nshyashya iri hano mu mujyi wa Kigali rwagati, nta handi ni mu karere ka Gasabo, umurenge ni uwa Kimironko, Kimironko muri quartier nziza cyane aho bita mu Bibare. Iyi nzu ikaba ishaka amafaranga makeya cyane ugereranyije n'agaciro kayo nyirizina, kubera ko iyi nzu iri muri quartier nziza cyane hafi ya kaburimbo principal, hanyuma kandi ikaba iri mu kibanza kinini gifite ubuso bwa metero kare hafi 400. Si ibyo gusa rero, kubera ko iyi nzu ari etaje nziza nshyashya yubakishije ibikoresho bigezweho, ikaba ifite muri rusange ibyumba 4 byiza binini byo kuryamamo, hanyuma ikagira douche na toilette 3, ikagira salon, salle à manger, cuisine ndetse na stock, ikagira kandi annex, hanyuma ikagira parking na jardin bihagije. Inzu ikaba yubakishije ibikoresho bigezweho bikomeye birambye. Nimvuga ngo ifite ibyumba 4 na douche na toilette 3, wumve yuko hasi hari salon, salle à manger, cuisine, stock, icyumba kimwe cyo kuryamamo ndetse na douche na toilette. Y'icyo cyumba gihuriraho n'abashyitsi bari muri salon kuri iyo toilette. Hanyuma hejuru icyo gihe haba hari ibyumba 3 na douche na toilette 2, bivuze ngo ibyumba 2 bihurira kuri douche na toilette imwe, hanyuma chambre principale cyangwa se master bedroom ikagira nayo douche na toilette byayo ndetse n'urwambariro. Iyi nzu kandi akandi karusho kayo nuko ifite na salo yo hejuru, salo yo hejuru aho abana bashobora gukorera etude, aho bashobora kurebera televiziyo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Hanyuma kandi nabwiye ko ifite annex yayo igizwe na douche na toilette byo hanze, igikoni cyo hanze, stock yo hanze ndetse n'inzu twakwita ko ari iy'umukozi. Hanyuma hejuru ya annex cyangwa se hejuru ya douche na toilette byo hanze hakaba n'ikigega kinini cy'amazi. Inzu rero kandi ifite parking na jardin bihagije nk'uko nabibabwiye. Ikaba ari inzu ya etaje ikomeye cyane yubakishije ibikoresho bigezweho bijyanye n'igihe. Si ibyo gusa rero, kubera yuko iri muri quartier nziza nk'uko nabivuze, ngira ngo ku mashusho muragenda mureba amakaro arimo, mureba inzugi zirimo, mureba amaparafo arimo y'amagypsum, murabibona ko ari inzu nziza cyane y'icyitegererezo. Ikaba kandi ifitemo na garde-robe mu byumba cyangwa se utubati, ndetse n'igikoni cyayo kikaba gikoze neza cyane. Iyi nzu rero ahari mwakwibaza mutese igiciro cyayo nangahe, amatsiko ni menshi. Urabona ko ifite na jacuzzi muri chambre principale. Iyi nzu rero igiciro cyayo nta kindi ni miliyoni 180 z'amanyarwanda, ariko ziganirwaho, cyangwa se nushaka kubyita ibihumbi 180 by'amadolari, ariko biri negociable. Ni igiciro ni miliyoni 180 ziri negociable. Hanyuma nawe ukaza ugasura ugashima ukavuga uti nyaboneka ngende tayari kwishyura aya naya. Iyi nzu rero wayikunze waduhamagara kuri za nimero zacu muzi muri benshi, arizo 07884687 cyangwa se kuri 0781 cyangwa se 2-3 muri no kuzibona kuri screen zanyu. Mwaduhamagara cyangwa se mukadusanga aho dukorera, nta handi ni hano mu mujyi wa Kigali rwagati mu nyubako ya Centenary House. Dukorera muri etaje ya 2, ukizamuka muri ascenseur ugahita ukata iburyo bwawe tugera kuri Nzuri Business Group Limited, aho muza tukabafasha kugura, kugurisha, gukodesha ndetse no kumanaginga imitungo yanyu itimukanwa, ari nako kandi tubasha no kububakira. Ushobora no kudusura ku zindi mbuga nkoranyambaga zacu arizo Instagram, Facebook page, Twitter, hose n'ubundi twitwa Nzuri Market. Ni karibu cyane.